Ndabasuhuje. Mu gihe cy'iminsi mikuru ya Noheli, izina Père Noël ryumvikana henshi ku isi. Ni izina rituma abana bishima, rikibutsa abakuru urukundo, impano ndetse n'ibyishimo. Ariko se Père Noël yaturutse he? Ese ni inkuru mpimbano gusa cyangwa ishingiye ku mateka? Ntugende utarangije iyi video, kuko uraza gusobanukirwa amateka n'ubuzima bwa Père Noël. Mbahaye ikaze mu kiganiro. Mutagatifu Nikolasi ni umwe mu bantu bazwi cyane mu mateka ya gikristo. By'umwihariko azwiho ubuntu, gufasha abakene no gukunda abana. Ni nawe ufatwa nk'inkomoko y'icyitwa Santa Claus cyangwa se Papa Noel tubona muri iki gihe. Saint Nicholas yavutse ahagana mu mwaka wa 270 nyuma ya Yesu Kristo. Avuka ahitwa Patara mu gihugu cyitwa Lisiyani, ubu ni muri Turukiya. Yavukiye mu muryango ukize ariko ukunda gusenga. Ababyeyi be bapfuye akiri muto, basiga umutungo mwinshi. Aho kuwikubira, Nicholas yahisemo kuwufashisha abakene, abapfakazi ndetse n'imfubyi. Ibi byose yabikoraga akiri umwana muto cyane. Nicholas yaje kugirwa umwepiskopi wa Mayira, ubu ni muri Demare muri Turukiya. Yamenyekanye cyane kubera kurengera abarengana, kurwanya akarengane, gutabara abakene n'abababaye. Hari inkuru izwi cyane ivuga ko hari umugabo w'umukene wari ufite abakobwa batatu ariko nta bushobozi bwo kubashyingira afite. Saint Nicholas yagiye ajugunya amafaranga mu ibanga mu nzu yabo nijoro, agatuma abakobwa bashyingirwa batishoye mu ngeso mbi. Ibi byatumye amenyekana nk'umuntu ukora ibyiza atishakira icyubahiro. Saint Nicholas afatwa nk'umurinzi w'abana, abakene, imfubyi ndetse n'abapfakazi. Hari inkuru zivuga ko yakijije abantu bari bagiye kurohamira mu nyanja, yakijije abana bari bagiye kwicwa, yahagarikaga imanza zirenganye. Saint Nicholas yapfuye ku itariki ya 6 Ukuboza, ahagana mu mwaka wa 343. Iyi tariki niyo yizihizwa ku isi hose nk'umunsi wa Saint Nicholas. Saint Nicholas yakundaga gufasha abantu mu ibanga. Yatangaga impano, amafaranga n'ibikoresho ku miryango itishoboye atagamije kumenyekana. Ibyo byatumye izina rye rikundwa cyane, maze abantu batangira kumufata nk'icyitegererezo cy'urukundo n'ubuntu. Uko imyaka yagiye ihita, inkuru ya Saint Nicholas yakwirakwiye mu bihugu byinshi by'i Burayi. Mu Buholandi bamwitaga Sinterklaas, naho mu Cyongereza izina riza guhinduka Santa Claus. Mu Gifaransa bamwita Père Noël, natwe mu Rwanda tumwita Père Noheli. Abantu batangiye kumutekerezaho nk'umusaza w'umunezero wambara imyenda itukura, ufite ubwanwa bwera, ukunda abana kandi ubazanira impano mu ijoro rya Noheli. Mu nkuru z'abana, Père Noël avugwa nk'utuye kuri North Pole, aho akorana n'abakozi be bakora impano. Avugwa ko agendana n'ingamiya ziguruka mu kirere, maze mu ijoro rya tariki ya 24 rishyira 25 Ukuboza akajya mu nzu z'abantu anyuze hejuru, agashyira impano munsi y'igiti cya Noheli. Izi nkuru zatumye abana bagira ibyishimo n'icyizere, bategereza Noheli bafite amatsiko n'umunezero mwinshi. Uyu munsi Père Noël si umuntu gusa uvugwa mu nkuru, ahubwo ni ikimenyetso cy'urukundo, gusangira ndetse n'ubuntu. Atwibutsa ko Noheli atari ugutanga impano gusa, ahubwo ari igihe cyo kwibuka abakene, gufasha abari mu kaga no gukundana nk'abantu. Père Noël yakunzwe cyane n'abana kuko ahagarariye inzozi n'ibyishimo by'ubwana. Abana bamufata nk'inshuti bakunda, ibitaho kandi bazanira impano badategereje ikiguzi. Ibi ngibi bituma abana biga indangagaciro zo kwitonda, kumvira no kugira icyizere, kuko babwirwa ko Père Noël akunda abana bitwara neza. Mu by'ukuri ababyeyi nibo bafasha gukomeza iyi nkuru ya Père Noël. Nibo bagura impano, bakazipfunyika, bakazishyira munsi y'igiti cya Noheli. Ibi ntibikorwa mu kubeshya abana, ahubwo bikorwa mu kubaha ibyishimo by'ubwana no kubigisha ko gutanga ari ikimenyetso cy'urukundo. Itangazamakuru, ibitabo by'abana ndetse na filime byagiye bigira uruhare rukomeye mu gukwirakwiza isura ya Père Noël. Amashusho amwerekana nk'umusaza usetsa, unaniwe ariko wishimye, yatumye akundwa cyane n'abana bato ndetse n'abakuru. Ibi byatumye Père Noël aba ikimenyetso cya Noheli ku isi yose. Mu gusoza, Père Noël si inkuru y'abana gusa, ahubwo ni ubutumwa bukomeye ku bantu bose. Ni ubutumwa bw'urukundo, ubuntu no gusangira. Nubwo Père Noël yaba atagaragara nk'uko inkuru z'abana zibivuga, ubutumwa bwe buracyariho. Isomo rikomeye dukura kuri Père Noël ni uko gutanga biruta guhabwa. Atwibutsa ko umuntu ashobora kuba intwari mu buzima bw'abandi, atari ngombwa ko aba umukire. ahubwo akagira umutima wo gufasha. Père Noël atwigisha ko ibyishimo nyakuri bituruka mu gutuma abandi bishima. Mbifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhire.